kishaka na kumishaka uko cyakagombye kuba kiduhuza n'umwana none umwana nawe si uwanjye nanjye ngomba gufata ingamba ngafata icyemezo ndakuka kuko byose binzanye ingaruka sekibi sekibi we waramemukiye wenda ikiruhuko cya saa sita twaba turi kumwe byamfasha wenda naboneraho kukuvugisha nkakubwira ikindi ku mutima nta kibazo se kuko ni ikintu umaranye igihe mbese wumve ngo meze nk'umuntu baziritse urusyo mu ijosi ntera amatsiko siko ngengera amatsiko buriya watumuta nakora akazi nkabimva sinjye murasasira yageze ngo mbwire icyo bashaka kumbwira nta kibazo n'ubundi wivumba yawengewe Manga ugahita ukubita urugi habaye iki nagize ngo ndi mu murimo muri kumwaga ahangaha bigeze utetse ko mu mango kinga siyubiye ko abazimu basigaye bantera nase no warugize ngo nibo Umva ni ibibazo by'ununtu twaraziwe ntabwo ari gusa umva urahamutse nsigaye nk'umwanga ngo ukashigukira hejuru yabwo kugira inkinguriro ugakinga nanjye aho ngaho iwanjye nk'ibyo ahubwo se ko nari nzi ko nakinze tuza ni ibibazo byatuziye byatumye duta imitwe ndureba nawe ukuntu umeze noneho nanjye mu rugo icyo nkubwiza ukuri ni amahoro ruriya rugo rwose noneho umva nanjye sinsinzira umutwe usigaye uraro ndya noneho ejo bundi Paul yankubise urushyi guhera icyo gihe umutwe wanze gukira kwizana n'uwo nguwo wumve ngo umutwe urarangya kandi wahera icyo gihe nkubita urushyi kuki utabimbwiye kuki utigeze ubimbwira ubundi Paul ankubita umugore nkandi ibi rero nibyo bigiye gutuma mpangana na Paul kandi nari naramuretse ariko sinshobora kwihanganira kumubita umugore umugore se ariko ujya umenya ko nasezeranye na Paul mwarasezeranye ko nimwigeze mubyarana urumva uri umugore wanjye ahubwo reka nkubwire niyongera kugukora uzaza umbwire mwereke umva yankubise urushyi neza neza ndazengera uzi kuki utabimbwiye ngira ngo birarangira aho ngaho n'ubu ngubu ndacyarwumva umva nihanganiye byinshi kabisa ariko ibyo sinzigira mbyihanganira kandi wakoze amakosa gutepora gukubita ugacece ukabigira ibanga ntakundi nyine ni uko
kuko mpamukira mundi kuri ya rugo nsige mbona nta garantie ndufitemo purasiga nkubitatu natuka nibenya nkubitaga ishyo ameze nabi ashaka kumbwiza ukuri pora aragukubita ndukuye nungu umutwiri kundi kandi nawe heri rwa munsa nkubiturushe ese mama niyo mpamvu yakubabariye ko ari kugyanga ajya gukubita umva simbizi nabyo biranashoboka yamba njaye byo kurenza kwa kugyanga ajya kwica gake gake ari ge poro numugome nge nakubye ibintu bya poro byose bigenda gake gake intego kwa kwica buhoro buhoro akoze ko ibyo kuko nipo kandi yamubisurushye suri numugome ntago ari gusa hashize iminsi ngani ikukumana yanjye hashize iminsi ibiri ariko nubwo ndacyarwumva rero nase wundi mfiteho mfakubwire ubundi ko urumbwira kuri uwo mugabo ngo ki kumbwira kuri uwo mugabo umugabo nyine umva nkubwira ibyo nshaka kukubwira ubundi ruriya rugo kumva nta garanti dufitemo kubona purasiga nkubita uko yishakiye nta mahoro ubundi waretse nkaza tukibanira ngo ki reka nze twibanire n'undi rwego mbona na garanti dufitemo oya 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 ibyo ntabwo bishoboka ibyo byibagirwe byibagirwe sibyo umenye umenye ukuntu twamenyanye n'uburyo wangije muri company naho ngaha bigeze ntabwo twigeze dusezerana ibintu byo kubana sibyo wowe umaze kumbwira ati mpona kangwe turi umugore uvuga ko ndi umugore wawe none ngo oya kamukiri ntutume ntekereza ibintu byinshi nge nawe twigeze n'ibyo jambo usikare n'ubwa mbere turi urivuze n'indi vuze kuko mbona ibyo wanje mbona bitakimeze neza nge mbona n'abantu bavuga mpangayitse uvuga nze twibanire ibintu byanze uretse se ibintu byanje byose biba bipanze urabizi ko twapanze tukajya turyamana sibyo gahunda kwari kujya turyamana ntubizi umvana mu kimotari ntubizi none se dewo kwari kuryamana warangiza kubera kugushimisha cyane uravuga uti kwino njye kugwa akazi ukore muri kampani y'umugabo wanjye siko mbi twigize tusezerana ibintu byo kubana ariko dewo ntukirengagize kubona ibibazo byose ndimo ari wowe wabinteye kubona kubwira ngo reka tubane ubwo niyo mvuga ngo gutsimbara kuri ibyo ngibyo ibyo byabayeho nyine mu gihe cyabo ariko ubu ngubu ibibazo ndimo ijana ku ijana byose diwo ni ukubera wowe ariko fura none kucyumva ko tutabana ngo unyize uriya muntu ndi kubana n'undi n'undi mushinga si byo ese urajya ngo gupfa kubana n'umuntu ibyo urumva bibaho urumva ibyo bintu mbese ni iki kibura ngo njye nawe tubane dufite umwana ntitwize tubipanga ariko n'ibibazo iyo si ibibazo turi mu byo twari twita umwana we iyo tujyana na mugenzi we twize tubipanga dufitanye umwana ariko ujya ntibitume uzi ko tubona n'amagambo mvuga nyabura ibibazo turimo byo twarabipanze tutabipanga iyo uzi ko bizabaho ujya reka nkubaze iyo uzi ko bizabaho reka nkubaze uza ukankura mu kimotari ukanza nahangaha ibyo bintu ntabwo twari twarabipanze iyo ariko nagurenze ko ibibazo ndimo ntagombye kuba mbirimo nagurenze ko bizagera ahangaha ibi byose ni ukubera wowe none tunafitanye n'umwana none kuko kugira ngo mve hariya nze tubane ariko iyo ubona umukobwa n'umusore bafata imyaka ibiri bapanga kubana none twe tubipanga umunota umwe mubwiye ugenduza n'ibintu byawe ubwo njye nawe turi umukobwa n'umusore ujya mu rugero rero nguhaye kubana n'undi mushinga urumva mpereza urugero rujyanye n'ibyacu bivuga mu rugero icya mbere nturi umusore ufite umwana urumva uri umugabo ntabyo kuzana uri umusore si umusore nyabage ubwo wazana umusore yaba kuza nawe sheri ni urugero nari nguhaye ibintu byo kubana reka tubishyire iruhande tuzabipanga ariko sasayi siwezi kabisa siko tayari kabisa siko tayari siwezi kudanganya sasa iyi siko tayari ni kudanganya siko tayari ahubwo reka nkubwire ibyo bintu uri kumbwira uhinduke nk'ikirere ni ukuma kukugiraga njya kubabarira umuntu banamucuka akanapfa neza neza uzi ko ubivuga njye ntabwo njya mpinduka ahubwo njye nubahiriza ikintu bita
amasezerano n'ibyo abari byo cyangwa amasezerano kuri mu nibiki n'ise ibyozo turimo byo wowe w'insezerano uko bizabaho akureka mubaze twagera turyamana muri office barinze badufungirana turyamanya hangaha ibyo byo ni ibintu byagombaga kuba ariko ni ibere imyaka yose tumara ntabwo ntabwo dushaka kubana na ese kubera iki ngo tutabana kubera iki kubera iki ahubwo mba barisoke nibwira impamvu ituma tutabana hari undi mugore ufite wende inje mi hari undi mugore ufite mba barisoke nibwira ngo kujya ufata ibintu ngo uzu ubwire ibintu bitumvikana mbwira impamvu yumvikana ituma tutabana nje kubona nga deo deo mtoto wa kutoka Goma njewe mfite umusheri nzabana nawe hari kindi singubwiye impamvu wende nje deo nukuvanga ibi byose kuzukanesha umuntu tukagira tubyarana ufite n'umukobwa muzabana yego ndakumva nago Wenda kola sanwari kisi yese chakunisumbua neko ikintu cyakunaniye kuvuga niki ko kuzikuri ko naruko twavuye hano tujya muri range tuva ko ikintu rushatse kugira nago n'ubi nisanagura kivuga n'ikibazo ufite ngufashe amajana kubyo kuri wabonye ko no muri ranch byanze kuba nagira icyo mfata nicyo mpamvu nagize impungenge maze iminsi mfite ikibazo kinkomereye nubwo nagerageje kubihisha no kubiceceka ariko naringezaho numva nta yindi ntambwe nsigaranye yo gutera mu kwihangana nari mfite mama Joana ndakukunda urakoze ndakukunda kandi cyane ku buryo numva kuba ntagufite Oya ntabwo ngusetse uzi ikintu ngusekeye ikintu cyakora niyo kuvuga kuva umwanya wose nijyo jambo gusa nshya ni ukuri urakoze kubaho ntagufite ndumva ntabishobora ni ukuri ariko nanjye ndakwikundira dukorana neza urabanza urakoze ndakoze ariko ni ukuri mfasha fasha umeze nabi nyine ngufashe iki ndahangayitse kubera wa mama Joana sinzi niba utarabibonye no mu mibanire yacu ya buri munsi buryo nari mbanye nawe ntabwo ari iby'akazi gusa abideza abideza ndakunda njye mfasha uri umwe mu bantu nabana nabo nkumva ntaho bitandukanye no kubana n'imana mu rugo iwawe wambaye rero ariko nase niho ye mbabarira no awe mbabarira ndagukunda kandi cyane numvaga ngiye nko guturika ubu ndaruhuka no kuri kandi ndakoze kundi mu matwi cyangwa mwumbwire sikwe ndatungwe pe cyakora urakoze usibye ko nanjye nakwanga ntabwo nkwanga pe uri umusore mwiza ariko nyine wenda urwo rukundo ushaka ntabwo ngifite mfite undi naruhaye pe wihangane nukuri ujyana wambabarira ariko nakubwiye ntabwo ari ukuvuga ngo wenda ni nkubabare kuko aba ari cyo mfite nawe kukiguha pe uri umusore mwiza habine uri umukozi umusore ushyira mu gaciro ariko umutima wanjye nanjye nawe hari undi muntu wambabariye basakasi kakambwira ndakwinginze ukuri oya ntabwo nzi kunusura ntabwo naguha akasi gahe ngo ngira ko musigariye ndiho ntariho mama Joana wiye mbabarira ariho ahubwo reka tujye mu kazi sha dore amasaha aranagiye wambabariye mama Joana
Oya, uzikuri kugutuma numva nyine wagira ngo ni kinyi kintu nyine ni nkuko waza kunza amafaranga kandi nayo mfite byumve uri kunza urukundo kandi nako mfite se mbesha mama Joana ari ku Oya nako nakubesha ndo umuntu mukuru waje wamba kuri yego Oya pe kandi gomura umura urukundo nejo nejo uzabona ndi nkumenyesha hano hanze mama Joana nta wundi muntu chaka mbabarira nuko ndi wamba bariye ukabyara Abene waya nkubati naba nkubeke pe kandi mbabarira nawe. Sakomeza twibera inshuti mbese zo mu kazi ariko pe iby'urukundo rwo gukundana nago byashoboka. Uhura ndetse nandagare mama Joana. Uje ari kuwandagazwa n'iki? Wandagazwa n'iki? Ntabwo ndi bubishobore kubona nako ufite mama Joana. Abene mbabarira n'ugore. Urumva? Amafaranga naguhaye niyo yaraya nyuma. Kandi nabwo niya telefone yanjye nayo nagurishije ndayaguha kugira ngo undinde umuzimu ariko umva sinzi kabisa mfite ibibazo nge nategereje igihe wazaza hano nta bibazo bikuzanye biracana cya kuva namenyana nawe pe nakubeshye nta mahoro negize ngira None yaguteje ibibazo. Cyase ibibazo gusa cyangwa ni wishima ushikira. Si ibibazo gusa cyangwa kuba waranteye n'umwako. Aguteye n'umwako. Nge mvura imyaku none ndenanyo yaguteye n'inyivura. Kuki se untaye guteye ngo ujya kwicara muri company? Ariko ibyo bintu uhora umbwira urata. Ni company nayo icyamye giye kingane. Ego nakubwiye nguze mwigisha umwuga ureke gusaba yangwa bikakunanira ubu noneho urajya he urerekera bamaye na priyapi nokwe urajya he ubuze ubuje kubimbwira ko bagwaye pire urabona aka karuri tugakwirwamo eh ame ifiriye Yena buzigiye wazumbwira nti byuzi faranga naribonye ngwi nuhekenyeho ahubwo se igitanda cyanyu kizajyamo gute Nufite bitanda sina gitanda ubona mfite na mato Wakigurishije se ukishyura inzu ukajyurara hasi ukishyura inzu ko riba kuno kangana uramba bari kigurishe wishyura inzu umuntu wayoboye company aryama hasi Icyo mfa rero n'abasore b'iki gihe no kwihagaraho byanyirarureshwa Nta kintu ufite urumva ubwo umugore wa Paul yajya nsura gute nagusura yajya rarase nshaka kujya mwuriza ibitanda washatse kumwuriza etage iranze none igitanda kirakunaniye kumwuru wagishyira hese wagicanye kizana hano nkwereke ikintu tudukoramo uzube hano mu rugo muri wiri gusara urasara uratumutwe w'iki waje ukaba hano kandi ufasha gusekura imiti tugaha abaturage tukabahaza imiti nacyo nafashe umwanzuro nafashe umwanzuro ngomba nta nyine ntakundi uzarandi mahita mufite nyine nta yanda ahubwo umva ikibazo mfite ubwo nzaryama muri ya nzu yawe hejuru yanjye hari ibintu by'ibitwe by'ibigufwa urumva ibyo bintu ntabwo wabikuraho ujye wirinda kubirakarira wowe gusa ntukajye ubirakarira Uje wicara uryame umenye ko ngucungiye umutekano uryame ufurure usure naruhu nabonye rumanitse n'urwiki rero nabonye imbwa n'urwipuse n'urwimbeba n'urwiki ibyo wibimbaza we injira muri gahunda uze uzasabe ko ngusobanurira ngeze hano hari n'ukuri muzi ubuzima nyine kare bwo bufite aho bukwerekeza urajya he gwino uryamanga ana njye umvise None se ngambwira ta amategeko nayahe Itegeko se urajya unya gusomere hano ugomba gupfukama funka gupfukamaho nkakurasaga nkagutsirika ibyo bintu uri kubona nuko ntari nagutsirika afete kurasa Ndufite ubwoba Reba cyagiye kunwa sinakwemeje Wavuga ngo ibintu mba nkora ngo ni ibintu ngo by'ibipapira na mpamvu nage nemeye kuza Burimo nkwereka akazi udufasha gusekura imiti duha abantu ndibureka nunura mugore n'usu ngura mugore uracyamwiruka nka uzamushyira he uzamuzana hanga eh nibyo nyine nange ngiye kukubwira none
uriya mugore ko numva ntashobora kumusigara bizagenda nuragira ngo umuzane sekibi sekibi we waramemukiye.